Blog Talk Radio. Shakara diteme, mumbera diteme, ni radio yacu, ni radio yanyu, radio iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez radio iteme, écoutez la radio iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Nzabaganirizaho murabyibuka ko narababwiye ko nzatangira nako nzakomeza aho nari nasoreje kuwa kabiri mu kiganiro igihe niki aho ho twari bugaruke ku bibazo by'ingutu cyangwa se imvururu zirimo zibera muri Kongo. Nubwo uyu munsi habaye agahenge ariko ntabwo bivuze ko mahoro yatashye, ahubwo iyi ni intangiriro y'ibibazo bizamara igihe kinini cyane. Uyu munsi rero amakuru dufite nuko habaye agahenge gatoya ariko imvururu kugeza n'ejo ziracyakomeje, ndetse uyu munsi ho tubafitiye n'amakuru cyangwa se audio amajwi y'abanyekongo banavuga ko bazakoresha inzira zose ndetse harimo n'amabuye bibaye ngombwa ariko ko umugambi cyangwa se revolution itangiye itazahagarara. Ibintu biri muri ibi gahunda rero ntabwo ari izaho baturage gusa, abantu barakekamo byinshi cyane, aho kuba ko kwa Kigali, kuko kwa Kabila n'ibindi nk'ibyo ngibyo byose rero nibyo gutega maso kandi n'ibintu byose bifite ishingiro tuzakomeza kwakoresha isesengura ahangaha uko makuru tuzagenda tuyabona, kandi ndizeze ko turimo tuyakurikirana umunsi ku munsi tuzabaha amakuru nyayo y'iki kibazo cyo muri East Africa ndetse muri Este ya Kongo, bikaba binatotera igihugu cyacu. Ntabwo ari Kongo gusa impamvu ahangaha tugomba kwakira investisema, ntabwo ari ikibazo kigarukira muri Kongo gusa, ahubwo kiratotera n'igihugu cyacu kuko imvururu zihari zirashyira izizaba mu gihugu cyacu kubera ko n'u Rwanda investisema rushyiramo hariya ni ukubera ko bavuga ko
ikibazo bafite n'ikigarukira mu Rwanda gusa ahubwo no muri Kongo ndetse bakavuga ku rwitwazo bafite rwo kujya muri Kongo ari uko ari imwe mu nzira zo gukemura ikibazo cy'umutekano mu Rwanda Burundi. Reka rero mu kanya ndaza guhikaze na Benon Ngombwa musanzwe mumaze kumenyerana ko muri ibiganiro byacu ganga kuri radite mu isesengura ndetse na commentaire mu kanya gato ya rero munyihanganire noneho tuze ikiganiro cyacu tugitangire mbere yuko ariko nza guha ikaze Benon nagira ngo noneho babwire n'izindi nyingo ngufi turi buze kuvugaho hari ubwicanyi bumaze iminsi buvugwa mu gihugu cy'u Rwanda. Kigali imaze kumenyera ko hari igihe yica abantu batagira kivugira cyane cyane ko bene wabo bamwe badashobora no kugira icyo bavuga bikavugwa rimwe bikarangira noneho bakakomeza bica biyongeza undi bica biyongeza undi. Ibyabaye kuri uriya mwana cyangwa se uriya musore w'umunyamurenge n'uyu munsi yagiteme twagerageje kuvugana n'umuryango cyangwa se n'umusigire we ariko baracyafite ubwoba kubera impamvu zumvikana ariko ibyo nabyo bigatuma leta ya Kigali nayo ariko ikomeza kurambukirwa. Nagira rero nkangurira abantu mwese muriho mukorerwa ihohoterwa mujye muvayo muganire nk'uko muganira n'itangazamakuru ryaba iryo mu gihugu imbere ndetse n'iryo hanze kugira ngo ibibazo byanyu bikomeze bijye mu bigo cyangwa se muri za societe civile bijye mu nzego zishinzwe kuhuburanira cyangwa se guharanira uburenganzira bwa muntu nka za Amnesty na za Human Rights ntibizajye bitegereza ko bimara icyumwe nako bimara bisohoka rimwe mu mwaka biba gusa evidence yo kwerekana ko Leta y'u Rwanda yica ariko bitari ibintu bishobora gutuma hakorwa ubuvugizi buhoraho. Murebe mukomeze mukora ubuvugizi ikibazo cyanyu gikomeze kivugwe buri munsi niwo muti nta kindi. Ndabizi ko mutangiye kuva mu myobo mutangiye kuva muri comfort yanyu muri comfort zone yanyu ariko bisaba izindi mbaraga zirenzeho gato nko kubivuga rimwe bikarangira Kigali nayo ni kwivuga iravuga ati barabivuga bishire birangire. Ni byiza rero ko bihozwaho noneho nayo ikaguma yisobanura kandi ni urabona ko nta mugambi wo kuna muri cumu ifite. Ibyo nabivugira kubera ubwicanyi bwavuzwe muri muri za Rwamagana muri East y'u Rwanda aho inzego z'umutekano zaje zigatwara umuntu ku mugaragaro zikamurasira hafi aho ngaho marembo y'urugo rwe. Ibyo ni nko kuvuga bati turabikoze ntidushaka no guhisha abo turi bo ariko mubimenye kandi ntacyo mushobora kubikoraho. Banyarwanda banyarwandakazi rero ndagira ngo ibi inzira yo kubirwanya ndabizi ko yenda no kujya muhanda ubu bitari mu bintu bishoboka Kigali mu Rwanda ariko nibura mutange amakuru mwamagana ibintu mushyireho designated umuntu ushobora gukomeza kuvugana n'itangazamakuru maze mujya contact n'inzego zose Kigali naye yisobanura kuri ibintu n'ubu uretse itangazamakuru bivuga Kigali acice kishobora kugira ikintu bivugaho n'inzego z'umutekano ntizishobora kugira ikintu zibivugaho. Ndaza kugaruka kuri Ujeneza Jeanne Chantal umudamu wagizwe umuyobozi wungirije wa polisi y'u Rwanda ushinzwe administration. Uyu mudamu rero abamuzi bakaba batwandikiye bavuga bati ibya Kigali ni amayobera. Uyu mudamu wari usanzwe akuriye amagereza ati umugabo we umu-ex-far amaze imyaka igera hafi kuri 25 afungiye mu magereza yahariye mu Rwanda ati nubwo umugore we yari wakuriye amagereza ariko uyu mugabo we nawe arimo araborera muri gereza ati ndetse ashobora kuba ari umwe muri babandi batagira n'amadosiye kuko uwo mugabo yafunzwe kwa 96 ntitwigeze tubona burana keretse niba yarapfuye. Ubwo rero niba ari umugabo wa mbere niba hari undi wa kabiri afite kuri mudamu naho hari umwiyumvira avuga ati jyewe umugabo wanjye ari umusirikare nanjye ariko ntabwo amukoraho reference cyane. Mu biganiro bizakurikira tuzabigarukaho mu majwi y'umugore ubwe yivugira muri interview yakoze kuri 2018 agiye mu buyobozi bwa ariya magereza
aho avuga ubuzima bwe n'ubwo nabana be babiri afite umuhungu n'umukobwa ariko umugabo akirinda kumuvuga ariko yaravuze ko yabyaye bari abana bose nyuma y'intambara amakuru rero y'abantu baha amakuru raditeve ikigali batubwiye ko uyu mudamu nubwo hari yari mu nzego zo hejuru muri polisi ariko uyu mudamu afite umugabo ufungiye hariya bavuga bati nituzi icyazira nawe yari mu expar bahuriye muri SM aho yabakoreye amashuri makuru ya gisirikare kugeza uyu munsi akaba afungiwe mu magereza ya Kigali ndetse binashobora ko yabera napfuye ibyo rero ati niko Kigali ikora umugabo aramuzamura umuryango we bawusenye mu bindi tribuze kugaruka ariko ntari gutindeho n'iby'imirambo ya Rulindo yabonetse ya Rulindo aho abaturage baganire n'ijwi rya Amerika bavuga ku mugaragaro ko abantu babo bishwe kandi bishwe n'inkotanyi bishwe n'ingabo za FPR inkotanyi babakuye mu rugo ku manywa y'ihangu bavuga ko ngo yenda babaketse ko baba barakoze jenoside babivuye n'iki ko bari bavuye hanze baza binjiye mu gihugu wareba abantu ku isura ukamenya ko bakoze jenoside keretse niba baratungiwe agatoki ariko ntabwo yari yo justice ntabwo bigeze bamenya icyatumye abo bantu bicwa ngo ni muri Rulindo mu karere ka Shirongi abantu babyivugiye ntabwo turi bubone umwanya wo gushyiraho aya ma audio cyangwa aya majwi kuko tutayabonye ku gihe aho twayaboneye ntabwo twari tugifite uburyo twayashyira muri studio ariko ubutaha tuzayakoresha muri ibi bihe kuko birumvikana ko ibi bintu ari bwo abaturage nubwo ari bwo batangiye kubivuga ubu ngubu ariko ntagahinda bicaranye ni umubaro bicaranye igihe kinini cyane muribuka mbabwira uriya mudamu wa Simbizi nkunda gukoresha Simbizi kubera ko niyo famiye niryo zina ry'umuryango hariya kurya nyuma n'uyu munsi umudamu udafite dosiye bavuga ngo hari amagufa imibiri yapfiriye hariyiwe imibiri basanze bayiziritse akandoyi murabizi ko interahamwe ntizari zifite umwanya wo kuzirika akandoyi no gukubita amafuni zakoraga ibyo za ntamongano wi ariyo wiyenda ayo mafuni zigakubita imipanga ariko ntizafataga umwanya ngo zibanze kubohera amaboko inyuma ibyo si byo zari zirimo ubwo bwicanyi bw'ubwo buryo turabizi ababukoze barangije kubera ikimwaro n'ipfunwe bari bazi guhora bacukura amagufa basanga ibyo babonye atari ibyo bari bategereje bati musubizeho mutwikira hagataka umubyeyi ahamara igihe iryo pfunwe rya FPR none ritumye uyu munsi umubyeyi n'abana be bajya muri gereza nzagaruka kuri iki kiganiro mu minsi iri imbere kuko ntabwo ubutabera dutegereje ko azabubona ariko ibyo bariho bakora bizabagaruka kuko amakuru yose arahari ari dokimante kandi n'ababigizemo uruhare bamwe barazwi na FPR irimo irashakisha exit gusa strategy ariko suko yayobewe aho cyangwa se ababikoze irayiri arabizi nibo babikoze ariko bashaka kugira ngo bafate ibintu byose babyitirire babigire ikintu kimwe bavuge gusa ko ibi mibiri yose iboneka mu Rwanda nta bandi bantu babifitemo uruhare uretse interahamwe ibyo rero turabizi ko atari ukuri ari nayo mpamvu izo masike bagenda n'ibyo bintu byo kugenda bapfundikanya binatuma nabo yiexpoza no kurushaho ndetse igihe byose bashaka kuvuga bati nta bandi ni imibiri y'abazize jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo ibintu byose babipfundikire babigire mu gipfunsi kimwe noneho ibyo kwisobanura yenda bigabanwe abaturage bavuze ko iyo mibiri y'abo bantu nta babyeyi bacu ni barumuna bacu turabazi batwawe iki gihe kiniki nta bindi bisobanuro bihari ku icyo gihe intera hamwe na expar bari bafashe iya Congo igihe rero abaturage bo izo nkotanyi zahageze zigatangira kubatwara ababo zikabica amagufa yabo ari hariya nashimye ko nibura babivuze ejo hataragira umuntu wasohoka avuga ati turabarega ko bahishe hari imibiri y'abacitse ku icumu reka rero mu kanya ndaza guha ikaze mugenzi wanjye Benon ari ku murongo wa telefone
ni mu kanya katarambiranye mbanze mbere ko mikoro ye imeze. Ngire me ikaze bakunzi ba radite aho muri hose ni ikiganiro uyu munsi ndagira ngo nongere numve ko mikoro ya mugenzi wacu imeze neza aho turi kumwe ku murongo wa telefone ni Benon Ngombwa musanzwe umenyereye maze igihe mu mwumva matesengura Ngombwa rero niba unyumva nguhaye ikaze muri ikiganiro kandi nongeye kugushimira kuba wabonye no kwigoma akanya ukifatanya natwe mu biganiro byacu. Urakoze Jean Paul, ndagushimiye kuba unyakiriye nanone. Ndagushuhuje n'abanyarwanda bose ari abari mu Rwanda ari n'abari mu mahanga. Nshimiye kuba nawe nanone. Nanjye ndagushimiye Ngombwa Benon. Ndagira rero ngo mukanya wumvise bimwe mu byo turi buze kuganira ariko mbere yuko njya kure reka mbanze shireho amajwi ubwo ndagira ngo ngerageze gupratika ikinyarwanda nigishijwe n'abakunzi ba Raditeme bambwiye bati ntuzongere gukoresha ijambo ngo gukina audio kuko ni ntabwo ari ikinyarwanda sehubwo uzavuge kushyiraho cyangwa se gukoresha reka rero dukoreshe amajwi ya situation iri muri Congo nshaka kugira ngo tuganireho mu kanya reka mbere kuri iyi audio nayo y'igiswahili zombi ni zose n'igiswahili ariko ndaza kubabwira mu ncamake ibyo arimo kuvuga mbere yuko tujye mu setting kukueleza yale ambayo tumekuandalia siku ya leo na taarifa zetu basi zinaanzia huko DRC ambako tukielekea katika eneo la Goma jeshi la Congo FARDC kwa kushirikiana na walinzi wa Rais Felix Tshisekedi wamezuia shambulizi la uasi ambapo mwanajeshi mmoja amefariki katika mashambulizi hayo kwenye mji wa Goma. Austeri Marivika yuko tayari kutuarifu yale yanayojiri huko. Ni silaha nzito nzito ndizo zimetumiwa katika eneo hili la Munigi pembezoni mwa mji wa Goma. Mwenyewe niko kwenye uwanja wa mapigano. Hapa ni risasi ya moja kwa moja. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiwafukuza watu wenye silaha wasiojulikana. Askari mmoja wa jeshi la Kongo ameuliwa kwa risasi na silaha mbili kubebwa na wapiganaji hao. Kamanda mmoja wa jeshi la walinzi wa rais JR ameambia Sauti ya Amerika kwamba kwa sasa hali imerudi tulivu na iko mikononi mwa serikali na wamechukua sehemu ambayo watu hao walikuwa wamejificha.
Hayo yanajiri wakati ambapo hali eneo la Buhene kaskazini mwa mji wa Goma bado ni mbaya kufuatia mapigano ya kikabila iliyotokea hapo jana, hali ikiwa ya wasiwasi na watu wengi wakiwa wamepoteza vitu na hata duka nyingi kuporwa na watu wakiendelea kuhama maeneo hayo. Kila laheri Marivika, na hongera kwa ujasiri huo kati kati ya uwanja wa mapigano. Basi tuendelea kuwasiliana na wewe ili tupashe yanayoendelea kujitokeza huko DRC katika mji wa Goma. Na wakati yanajiri DRC Rekaleromba nyirima muri make cyane ntabwo ndi batindire. Ibi na makuru avuga ko hari mirwano hagati y'abantu bise ko ari abanzi baje barwana hariya mu mujyi wa Goma mu bice biherereye Munigi, ntabwo ari kure cyane. Munigi ni hafi y'ikirunga cya Nyiragongo. Noneho abantu bahanganye n'abakora ingabo za Kongo ariko zifatanyije n'umutwe ushinzwe kurinda umukuru w'igihugu, ntabwo uha kugera twinze kubabwira ko bari baje Goma gutegura umutekano w'umukuru w'igihugu aho yateganya kuzaba mu gihe operation yaza joint operation iteganyije kuba azaba nawe ngo ashobora kuzaba aba mu mujyi wa Goma kenshi. Noneho rero bakavuga ko muri iyi mirwano hapfuyemo umusirikare wa Kongo umwe ndetse imbunda ebyiri zigatwarwa nabo bantu bitwa ko ari abanzi, ariko amakuru akavuga ko ayo mwumvise ko imbunda cyangwa se nako aho bari bafashe aho bari bihishe abo bantu barwanyaga izo ngabo ngo bahigaruriye. Aba rero bakavuga ko ari abantu batazwi, baravuga ko ari abantu batazwi bataramenyekana, ariko nyuma yaho ko habayeho n'ibintu by'ubusahuzi muri maduka n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Imbunda zakoreshejwe bavuga ko ari imbunda ziremereye mu mujyi wa muri Harbury abicaho izo ntambara zaberaga. Benon mfite indi audio ndi buze kubashyizaho mu kanya kari buze kuza, ariko mbere y'uko nyishyiraho ndagira ngo ngaruke yenda mu magambo magufi na ufite uko wabyumvise. Amakuru mfite nuko zimwe mu ntashe za Kigali zagaragaye muri Goma zikora imirimo itandukanye ndetse zimwe zashatse no gutaha birazinanira. Ndagira ngo wowe urebye situasiyo hariya muri kariya gace hariya Goma utubwire cyangwa se ubwire abadukurikiye niba hari andi makuru ufite cyangwa se icyo ubona izi mvururu zirimo zijya zishyira makuru nyayo, cyangwa se duhereye no kubyabaye nuko iyo bavuze ngo hari abantu bataramenyekana abantu batazwi navuze ko harimo factors nyinshi cyane, ariko ni ya Kigali abakongomani niba arimo bayisiga inyuma ndetse bikabijyana n'ibintu bikomeje kugaragara mu karere cyane cyane muri Kongo muri North Kivu na Sud Kivu, aho bavuga ko imyiteguro y'intambara y'ibice bitandukanye harimo ndetse na Mai Mai bigeze kure cyane. Reka nguha akanya gato ya mbere yuko tuza kumvisha abadukurikiye iriya audio yindi, maze yendo banze utange ibitekerezo byawe. Izi mvururu urabibona ute? Urabona zishyira hehe? Amakuru nari mfite ndayatanze, ijambo ni ryawe Benon. Benon ndakubuze. Benon ndamubuze, ntabwo ndimo kumwumva. Ushobora kuba uri kuri mute mu gihe ntegereje kongera kukubona, ubwo ushobora noneho kubashyira hiri ya audio noneho igihe ibyuma bye biza gutungana araza. Ndakumva, sinzi ni wankurikiye Benon. Nakumvaga ahubwo nari ndi kuri mute. Ndagira ngo utubwire nawe ahangaha turimo mu bantu b'abanyekongo barakekamo kuboko kwa Kigali, abandi bakanavuga ko n'intasi zaho zimwe zagaragaye mu mujyi zindi ziyoberanye ngo mu bikorwa bitandukanye birimo n'ubucuruzi, kandi mu minsi nakoreka yenda mbifatanye hari abantu batahaga cyangwa se abantu bavaga muri Kigali muri Goma bambuka, ntabwo ari ugutaha mumbabarire, sinshaka kumisiridinga abadukurikiye, bararaswa abantu babiri ngo banyuraga mu kibaya.
ntituzi niba ibyo bintu ku burenganzira bwa muntu igihugu gishobora kuba kirimo imvururu abantu bashobora kuba bahunga bashobora kuba ari fraude se bashobora kuba abagizi ba nabi nk'uko leta ya Kigali bivuga ariko abantu babiri inzego z'umutekano zibarasa zitubundi zivuga ko zarashe abantu babiri bariho baza banyura mu kibaya kubera ko gusa bavuze ko batagomba kuza mu gihe haba ari abantu bahunze imirwano baba se ari abantu bakora fraude ibyo bintu byo bisobanuka bite ariko ndagira ngo bifatanye na ariya makuru nari maze gutanga Beno naho ndibaza ko tukumva uwakomeza arakoze cyane Jean Paul none yanyu neza eh ndakumva turakumva neza bira bintu hari ijambo bishaje rya kera rivuga ngo ushaka amahoro ategura intambara ni ijambo ryavuzwe kera abantu barigenderaho kenshi ukumva bavuga ngo iyo ushaka amahoro utegura intambara ariko burya ni ibintu bitakijyanye rwose n'iki gihe tugezemo ubu ahubwo byasimbuwe n'imvugo nziza cyane ivuga ngo ushaka amahoro azana ubutabera akazana ubutabera aho abantu bumva ko bose urenganye arenganurwa rero ariko ubutegetsi buri mu Rwanda bwo buracyagendera kuri ya mvugo ya kera ivuga ngo ushaka amahoro ategura intambara ubwo izo mvuru zo muri Congo kuko ntabwo ukuboko k'u Rwanda kwaburamo ni nayo mpamvu wabonaga ingabo z'u Rwanda nyinshi zijyayo abo muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga kazura bajya muri Congo ubwo baba bari muri ya mvugo nyine ngo ushaka amahoro ategura intambara ariko ingaruka zivamo nyine ubwo nyine ukareba na kiseke ubwo nawe aracyagendera kuri iyo myumvire u Rwanda rwamwinjijemo bamubwira ati nta yindi nzira ihari ni ukurwana n'abantu ubwo iyo ntambara rero ikomoka kuri iyo myumvire u Rwanda ni igihugu gihora gitegura intambara gishishikariza abaturanyi bacyo kujya mu ntambara intambara nyinshi zo mu karere zigenda ziterwa nyine n'iyo myumvire y'u Rwanda ubwo ibintu biriyo hariya ariko se ukiri aho ngaho kubizi neza ko intambara nyinshi za Congo zagiye ziba muri wa mwuka wo kuvuga ngo FPR irarangije intambara 96 ise ifatiye ya Congo bakiri fresh bakirangiza urwo rugamba ari abantu bari muri iyo mudi y'intambara 98 komeza 2003 irakomeza ubu uratekereza ko ziriya ngabo zimwe nyinshi zarwanye ziriya ntambara ubu ziriho zira ry'umukungu guhariya i Kigali bariya abasirikare bagiye kwinjira mu gisirikare ari umwuga bakurikiye wa gisirikare barabibona ko abaretired cyangwa se veterans b'u Rwanda bari n'abari ku tugare ntibanafite n'aba basunika ntibanafite n'ubundi buryo babayeho nta kintu uretse gusa gutegereza umunsi wo gupfa abandi kuko nayo bivuze birirwa bacunaguzwa bahamagara gusa kurara barara irondo bagenda irondo nk'abazamu basanzwe ushobora kumbwira ko uretse no kuba abarwanye ziriya ntambara za mbere ubu ngubu banavuyemo basirikare ari bakuru babo ari abo bandi b'abademobe batagifite niyo muri abandi badashobora no gusubira no ku rugamba abandi baje ubu ngubu ni abantu bagiye kwishakira ubuzima mu gisirikare urashaka kumbwira ko ubwo intambara za kera n'iz'ubu zizasa n'ubwo zose zagiye zitwara amaraso y'abanyarwanda iyo mibare yo ntabwo bakwiriye kuyishyiraho consideration kuyifata in consideration nabwo bakamenya ko burya atari buno urakoze cyane Jean Paul icyo ni point ikomeye cyane hari ikintu kimwe abantu bavuga abanyarwanda ni indwanyi ni koko n'abanyarwanda uhereye mu mateka yabo ni abantu b'intwari ku rugamba barwana ariko akenshi abanyarwanda biterwa n'impamvu bararwana
akenshi baba indwanyi uhere mu gihe cy'abami babaga barwanira ku kwagura igihe nyuma yaho rero mu gihe cy'inkotanyi zirwana uraza kwegera hano heza umurongo wawe urimo uragenda ubura ukururuka gato kubera kubura signal burete gukomeza kuvuga Benone burete tubaze twumve ko ibyuma bye bitunganye ibitekerezo byawe byiza bitaza kugenda imfabusa Benone uranyumva Rwanda kumva nawe uranyumva byari byapfuye nagira ngo usubire inyuma wahe uvuga gusa ngo kuva kera abantu bari bafite impamvu kurwana bigira impamvu ari ukwagura u Rwanda cyangwa n'ibindi ubwo ariko umurongo wagenze nabi wakomereza aho ngaho nibyo navugaga noneho kera nyine abanyarwanda kuko ni indwanyi ariko barwanaga kubera impamvu runaka yumvikana kwagura igihugu ari ukurengera igihugu cyatewe ariko ubu noneho hari impamvu zitandukanye zituma izo mpamvu zo kuba indwanyi zitagishoboka icya mbere harimo nk'uko wabivuze abarwanye mbere muri izo ntambara arizo mu nkotanyi ibyagiye bikurikiraho nyuma byaje kugaragara ko nyuma atari igihugu barwaniye ariko ari inyungu z'umuntu nta muntu wigeze ujya ku rugamba avuga ngo abenshi bagendagiye no ku rugamba nta wari uzi izina Kagame bagiye gusa igitekerezo bafite ari ukugira ngo babone igihugu gifite ubwigenge gifite ubwisanzure abanyarwanda bose bibonamo kitavangura ariko noneho nyuma y'aho ibyo bagiye kubona babona umuntu arazamutse niwe wigarurira igihugu niwe ubaye wabohoje igihugu umuvuzeho abasuzuguye ubwitange yakoze bwo kubohora igihugu abandi bose bigizayo bavamo ubwo noneho icyo bisobanura ni uko abandi bantu mu by'ukuri ubona babinjira mu gisirikare buri gihe ubona ngo hari abasirikare ba pasinze awutu bashoje amahugurwa abo ni abantu baje mu kazi yigenda se b'abashomeri baje kwishakira umushahara w'ukwezi ubwo rero ibyo bitandukanye na ba bantu b'indwanyi baga bazi icyo barwanira bavuga ngo reka turengere igihugu turengere ibikorwa remezo by'igihugu twirwaneho kugira ngo tudashira ariko aba ni abakozi baba baje kwishakira umushahara kandi noneho barareba aba mbere banarwanye bakarwana n'ubwitange nta musaruro wavuyemo buriya hari ijambo hari inama abantu bakugira inama ukanga kuyumva Kagame hari inama yagiriwe ashobora kuzayibuka no kuyumva itagishoboka inama Kikwete yamugiriye ati nyamuneka aganira n'abantu mutumvikana ibyo nyine bijyanye na byandi byo navugaga ko yamvuga yo kuvuga ngo ushaka amahoro ategura intambara ubu birashaje ushaka amahoro ategura amahoro nyine akazana amahoro mu bantu abantu bakumva bafite amahoro icyo gihe nta n'intambara ibaho buriya Kagame kumva ko uwo muco wo gushora abana b'u Rwanda imbere bakagenda bakamarana hanyuma we akigumira ku butegetsi noneho akabyigizamo n'akarere uvuze ukuntu mbere intambara ikirangira y'inkotanyi yahise ajya no muri Congo akabyinjizamo n'ubugande bikaza kujyamo n'uburundi n'ibindi bihugu byo mu karere ariko iki gihe ntabwo bizamugendekera neza kuko cyagihe hari hakiri iyo element yuko abantu bari bakiyumvamo ko ari uguharanira igihugu cyababyaye ariko ubu rwose birazwi ko ziyari intambara za Kagame zo gushaka imitungo muri Congo izo za zahabu zo kujyana mu bazungu Kagame azi ko akina ingabo ze zijyanye kurwana kugira ngo abone uko yisahurira ayo mabuye y'agaciro ariko izo ngabo nazo zirabizi ko zaje zishakira umushahara nta gahunda yo kurwanira igihugu yo kurwana zifite kuko nta
byukuri ni inyungu za Kagame zonyine zirimo ntambara so nta rwose ntago bizagwa amahoro ubutegetsi bwa Kagame kandi na Tshisekedi nawe yari akwiriye kuba bireba agashakisha izindi nzira zo gukemura ibibazo bye ariko ntatume habe intambara mu gihugu cye zizarangira zifashe n'akarere no mu gihugu cy'u Rwanda urakoze Jean Paul urakoze cyane Benone ndagira ngo twongereho kandi kuri icyo ngicyo wavugaga yuko intambara y'u Rwanda si zo muri Congo gusa hari n'izo mu gihugu imbere ahagomba kuba nk'uko wavugaga ubusahuza akora no muri Congo atanagaburira atanafasangira n'abari mu gihugu noneho akomeje kubashyira ku ngoyi aho mu gihugu imbere no hanze opposition nayo ubwayo itazamworohera ndetse itanamworoheye ariko kuri we ni abara uko buteye nimba rubukeye ntabwo ibyo byose arimo bireba ariko ingaruka zabyo ni cyane reka noneho twumve iyi audio yindi nayo ngiye kubashyiriraho yariko irakompleta cyangwa se irashimangira ibyo na Benoni yavugaga ndetse nibyo nagiye navuze ngitangira ntabwo ari ibintu bidasanzwe ariko ni umutwe wundi wavuze ko watangiye gushyashya muri Congo kandi ko utazaruhuka utirukanye MONUSCO ibi muraza kubigereranya n'igihe Kagame nawe yavugaga ko MONUSCO atayishaka nta n'ikimaze na busa ariko reka tubanze twumve aya majwi y'abaturage Ikiwa Umoja wa Mataifa hautondoa vikosi vyake hivyo mnamo siku 30 zijazo. Mwandishi wa kujitegemea wa maziwa makuu Thompson Unji Batangalo William ametuandalia ripoti ifuatayo. Kundi la wapiganaji wa maguguni wanaojiita jeshi la ukombozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenye chama kisichosajiliwa serikalini kitwacho UNLC, Union Nationale de Libération du Congo, limesema tayari maandalizi yao ni mazuri kwa kushambulia pote zipatikanapo nchini humo kambi za majeshi ya Umoja wa Mataifa ya kulinda usalama MONUSCO. Tangazo ya UNLC kwa Umoja wa Mataifa yenye namba za usajili 21 mkato UNLC mkato RDC mkato CL3 mkato 2021 ya hapa MONUSCO siku 30 ili wafungashe mikeka na magodoro kuondoka toka udongo wa Lumumba. UNLC inalaumu MONUSCO na kuituhumu kuhusika katika mauaji ya raia wa Beni na Butembo mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa ujumla, kuendesha biashara ya silaha na dhana za kivita kwa waasi, uporaji wa mali na kuchangia kwa ukaribu au kwa umbali katika siasa za kutaka kugawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilivyofanyika huko Sudan. Gaston Bilali ni rais wa chama UNLC kinachohifadhi wapiganaji wanaojiita jeshi la ukombozi wa Kongo wapatikanao katika misitu ya mashariki humu mwa nchi. Ananieleza kilichowasukuma kuandikia MONUSCO tangazo la kuwafukuza wasipoondoka kwa siku 30. Kama tumeshika kuamua kuandika barua ya namna hiyo, raia haiwapindi tena kwa wao kuendelea kukaa kwenye ardhi ya nchi, na tayari kwa sasa hivi nchi iko pabaya na inaomba ukombozi wa raia kujitoa ili wakomboe nchi yao. Na wao wenyewe wa MONUSCO ni chanzo kikubwa zaidi sana cha matatizo. Wao wanasapoti waasi, wanasapoti vurugo, yaani na wao wako nyuma ya hiyo vurugo kwa sababu ya kugawa nchi yetu. Hatutaenda tofauti na jinsi ya wananchi wanachotaka. Kwa hiyo wanataka kuona wananchi wa Kongo ni wanyonge, kwa hiyo na sisi tutakuitisha nguvu kutetea nchi yetu na kuwa pamoja na raia yetu. Kwa nini mtumie mabavu wakati ambapo kuna makubaliano baina ya Umoja wa Mataifa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kama wapo kwenye ardhi ya Kongo ni kwa sababu ya kulinda raia, na sisi raia ndo tumekataa. Na raia kama imekataa, kwa nini wao wang'ang'anie? Yaani wanakuja kumaliza wakongomani ili wapate njia ya kupora mali na kuiba mambo yao. Kwa hiyo sisi hatutakubali. Miaka kadhaa raia natamana ili MONUSCO iondoke, lakini hawataki kusikia. Kwa hiyo tutapusha nguvu. Na nyinyi mna nguvu gani za kupambana na MONUSCO? Maana MONUSCO ni Umoja wa Mataifa, wakati ambao nyinyi mko maguguni huko, mnakosa hata chakula maporini. Tuna nguvu na tutapambana nao, hatuwaogopi. Raia iko nyuma yetu. Sama Lukonde, waziri mkuu, amezungumza hiyo jana kwamba ataendelea na mazungumzo na uongozi wa MONUSCO ili wakague kipi ambacho kinawachelewesha. Kwa nini na nyinyi mtoe tangazo ya kupambana na MONUSCO? Hayo yanawahusu serikali na furahi kwa kuwa sio ndugu zake ambao wanapoteza maisha huko huko mashariki ya Kongo. Angekuwa shangazi yake wala babu yake wala dada yake wala mtoto wake ambaye yuko anachinjiwa kila siku, gisi watu wanavyochinjiwa Beni, angepata nguvu za kuzungumza
kuzungumza maneno kama hayo. Kwani ni MONUSCO ndo wanaochinja au mnachinjana nyinyi kwa nyinyi? Na MONUSCO wao watafanyaje wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina jeshi lake maalum na polisi ya kwao? Kongo haina jeshi wala polisi, kwa kuwa jeshi la Kongo limechanganyika na jeshi la Rwanda. Namna gani hao watakuwa na wanahuruma na wananchi? Kwa miaka zaidi ya 20 wakiwa nchini Jamhuri muraza kunyihanganira yenda tuyigarukiriza hanga hariko ntabyo mutumvise ndese sinzi ko byari na ngombwa ko dushyira hi umwanya wayo wose kuko cya mbere cyo iri muri rurimi rw'Igiswahili icya kabiri nuko iyi baragaruka ku kintu kimwe gusa baravuga ko ngo bidakwiriye ko MONUSCO iguma muri Kongo ndetse banditse urwandiko rusaba ko bavuye mu gihugu cyabo bitarenze iminsi 30. Uyu mutwe wiyise UNLC ariwo uvuga ko ari Union Nationale ya Liberation du Congo uvuga ko utazigera utezuka ku ntego yabo kugeza igihe MONUSCO iviriye mu gihugu. Ivuga ko ikibazo cya MONUSCO imaze imyaka ingana uko ingana iba mu gihugu nta kintu na kimwe yakemuye, ndetse abantu bakomeje gupfa barabagwa nk'ibisimba kandi aho ngaho bapfa mu maso yabo, kandi mu by'ukuri nta kintu amahoro atagaruka muri Kongo. Kandi nanjye ku rundi ruhande wanabyemera, wavuga uti se niki gituma MONUSCO izingana kuriya barazigabanyije zabwe ku 30 ubu ngubu zikaba zigeze ku 12 ngahe, hafi 20 by'abasirikare harimo n'abasivili bakorana nabo bakaba n'uyu munsi ahubwo bikomeza kwiyongera, imitwe ikomeza kwiyongera za mayimayi ishyano ryose. Ubushize nababwiye ko barimo bisuganya muri side muri noro nicyo kimwe, none wavuga ko legitimite ya MONUSCO hariya mu gihe uko wagiye mu gihugu usanga yenda ntabwo byagabanutse ngo ubwicanyi ku baturage bugabanuke, ahubwo kabwariyongeye nyuma y'imyaka 26 nkuko mwabyumvise batangiye bitwa Monique baza kugira bahindura izina ya MONUSCO, ariko n'abasirikare bariyongera bameze nk'abatuye ubu noneho n'icyabajyanye gisa naho kibagiranye, ariko si icyo ngicyo gusa n'igihe bari bariyo iyo myaka 20 yose MONUC iriyo MONUSCO igatangiye gakora, leta y'u Rwanda yakomeje kwinfiltra yakomeje guteza intambara muri kiriya gice, imitwe y'inyeshyamba irayimultiplia, n'uyu munsi hakaba havugwa imitwe mishyashya itaragaragara ndetse bivugwa ko izagaragara mu gihe gitoya cyane, bigaturika igihugu cyose kikaba akajagari n'akavuyo. Ibyo rero ni ibintu birimo gutegurwa mu minsi itari ya kera cyane, ndetse abakongomani baravuga ko umwuka uhari ari uwo kwirwanaho, ariyo mpamvu wumva abangaba bavuga bati niba na ngombwa n'amabuye tuzayakoresha. Ndagira ngo mwumve ijambo kano gatoya Kagame yavuze, yodiyo ntabwo iri muri studio turayumvira kuri exterieur ya kipima yindi ku ruhande, nizere ko muza kubyumva aho yavugaga ko ibibazo byose avuga ko ari u Rwanda nubwo ijambo MONUSCO ritavuga kuko ntashaka kukina yose ariko kuyishyiraho yose, ariko nimwe mu maudio aho yageze akavuga ati MONUSCO ikora iki, ese kuki bafite intere hariya twe kugitagira intere turi abaturanyi, ariko reka mubanze mwumve Kagame. I wish they had dealt with the problem or are dealing with the problem. They are not. So everything comes to be summarized as Rwanda getting involved in the DRC. That is the answer for every problem that is raised about this. So, my dear friend, one, DRC has been very helpful because it's their territory, and the people in DRC are the ones that are suffering on the hands of these rebel groups, maybe except those who work with them, some benefit from working with them. As you saw, it's not even the best just in DRC, external.
somebody complains about Rwanda being in DRC, cooperating against FDRR, and they prefer to call them refugees rather than FDRR, and they are doing that from abroad, and some of these people are doing that Rwandese who actually finance or support these groups operating in DRC, or their supporters also who are not Rwandese necessarily, who are from Europe or America or wherever. So the whole thing keeps being a cocktail. And that explains why this problem has been there for the last 26 years. Ibintu byose biraba bati n'u Rwanda ibintu byose n'u Rwanda kavuyo kamaze igihe kigera ku myaka 2026 kadashira ati impamvu nuko yatanze ibisobanuro bye ikibazo bagishakiraho kitari bakaba ko ari u Rwanda atabashyigikiye abo bantu bateza akajagari bamwe harimo n'abatari abanyarwanda bari n'abanyarwanda bahanze abandi mbabarire abandi ni nabazungu bashyigikiye kibamwe bakita ndetse n'abantu bateza kukavuyo akate akavuga ko ikibazo cyose nkaho cyo muri Kongo bya mayimayi ntabishyiramo igemitwe ye yakoresha ntabishyiramo byose arabishyira kuri FDLR yonyine gusa ngo niyo izanye ibibazo byose muri Kongo iziriya za Naru hazishyiramo ADF mbese byose ikibazo cyose agishyize kuko ashaka kucyumvikanisha Benali nongere ngarukeho kuvuga ngo abantu bose baravuga u Rwanda ibintu byose bakabyitira u Rwanda ese koko nta mpamvu kandi ishingiro bafite byatuma bavuga u Rwanda ni ukuvuga ngo bararuvuga bitari bikwiriye nta kintu na kimwe Kagame akora gituma bavuga bati gira ibyo usubiza kuki yigiranye ni nyinshi urakoze cyane Jean Paul bya bintu bya Kagame byavuga ni ibintu bimaze kumenyerwa byo gukora amakosa ibyo bintu urabyumva babyigamba bavuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa ibintu byo gushimuta abantu warabyumvishe n'ejo bundi mu gihe abantu bibukaga babo twari twabaye abantu banyarwanda bose bibuka ibyago byagwiye u Rwanda bya jenoside yakorewe abatutsi aho kugira ngo aze avuge kuri uwo munsi uko avuge ibyago byabo aba bari nk'abandi ahubwo ashaka gukoresha uwo munsi mu kubabara kugaragaza ko yagowe ari intama hari intare zimumereye nabi zivuga ngo arazisobera amazi ni ikibazo gikomeye kwagize ibyago kugira umutegetsi w'indyarya ugenda kuko agatoba amazi ariko akanaza akamigira n'intare agashaka kuba intama akaba n'intare mu gihe kimwe ibintu bibabaje cyane ntabwo abera rimwe ibyo bintu biba intare ube n'intama uwo rero nibyo abashaka asoba amazi yarangiza akanabyitira abandi akahinduka intare ni ikibazo kitoroshye kuko none se Kongo ntabwo umupaka wayo ntabwo iruhana n'u Rwanda gusa kubuze kugitavuga ngo Tanzania ibifite bavuga ngo Tanzania ibifitemo uruhare tuvuga mu Uganda kandi burya Uganda nayo ifite imitwe yitwa za ADF ariko ugasanga buri gihe n'u Rwanda impamvu ibi ni umusaruro ibi turimo kubona ni umusaruro nk'uko nabivuze mbere waziriya ngendo zose bakazura amaze iminsi bajyamo mububanyi n'amahanga ba minisiteri y'ububanyi n'amahanga bamaze iminsi bajyamo Kinshasa bakirwa bakabeshya perezida wa Kongo nawe akabyumva byo ariko ni ibintu by'ingorane buriya umuntu babeshyaga cyane na mbere izo ntambara twavuze za mbere zabaye Museveni nawe yajyaga zijyamo ariko ubona ko we yamaze kumenya amayeri ya Kagame yo gushaka kumwinjiza muri proxy war intambara cyane zitamureba
Kagame akoresha kwiza ni nkuko yinjiza abanyarwanda twese akinjiza abanyarwanda mu ntambara zitabareba mu byukuri abanyarwanda nta kintu akabaye bapfa gituma barwana ikintu abinjizamo n'uburiganya bwe n'ubugome bwezana mu banyarwanda kuba nta butabera buhari yarangiza ahubwo akaza kuganga abanyarwanda ati murebe bariya barinda kuza kubica nimugende mujye kurwana ariko burya biranambabaza cyane iyo ugiye kumva bose baravuga ati dore twishe abantu muri FDL twishe ahantu ukajya kubona ukabona nabo muri opposition nabo bashyizeho ingabo z'u Rwanda bavuga ati dore abantu basirikare b'u Rwanda barasiwe ku rugamba barashwe burya gihe biranambabaza hari abo bishimisha yenda ku ruhande rw'u Rwanda bakishima ngo bishebo muri FDL abandi nabo bakishima ngo hapfuye ingabo z'u Rwanda ariko burya ni abanyarwanda baba bapfa kandi bazira ubugome n'ubuhemu bwa Kagame we ku nyungu ze we n'abana be baryamye mu nzu ni ikibazo gikomeye abanyarwanda bose bakwiye guhagurukira bakaryanga ari ingabo z'u Rwanda zikamenya ko ibyo bitabashoramo ari ibintu bibi cyane baba babizi urareba nko muri 2013 aho ngaho igihe basenye guriya mutwe wa Evento natekereza ko 2013 icyo gihe u Rwanda hari ingabo zarwo ntabwo bemeraga ko ziri muri Congo mu by'ukuri kuko ntabwo Kagame yabyemeraga ariko ikanombe wahasangaga hawuzuye imirambo y'aba inkomere zikuwe muri Congo mu bitaro bya gisirikare ibyo bintu byarakomeje ntabwo byiza bihagarara na nyuma ya M23 bakomeje kuzajya binfiltratinga bakinjira muri Congo noneho ugasanga abana b'abantu banaguyeyo baguye muri izo ntambara u Rwanda abashoboye yenda imirambo idasigayeyo ngo iboreye muri Congo iyo babashije gucyura bakayizana bagahamagara umuryango bakamubwira ngo umwana wawe yiyahuye cyangwa se umwana wawe yagiye kwiba araraswa kandi mu by'ukuri yaguye muri izo ntambara zidasobanutse kuko nta kuntu baba bari busobanure ngo umuntu yaguye muri Congo ntibemera ko ariyo warabibonye henshi hari abantu bagiye bafatirwa kera ndabyibuka i Burundi babafata bakavuga ngo uwo muntu n'ubundi yari umujura ntago ari muri ADF ariko mu by'ukuri hari abo muri ADF iyo myumvire ni ibintu bibi abantu bose bakwiye kuba barwanya abantu ba mbere yewe numva nakabaye banabirwanya ni ingabo z'u Rwanda nibo bantu ba mbere bakabaye banga bino bintu kuko bibangamiye ubuzima bwabo bibangamiye ubuzima bw'igihugu burangamiye umutekano ndetse noneho w'akarere kose kuko ziriya ntambara yego na Congo ifite ibibazo byayo ariko iyo hakubitiyeho ibibazo by'u Rwanda bikiyongeraho birazamba noneho bikaba bibi cyane rero rwose abanyarwanda nibyo tuvuga nta usigaye inyuma ibintu bikwiye kurwangwa na buri muntu wese n'ingabo z'u Rwanda zirimo kuko ziri victimu y'iyi mikorere y'ubutegetsi bubi urakoze Jean Paul bene nagira ngo nsimangire cyangwa se nkunganire kuri ziriya ntambara zo muri 2013 kera ngitanga kera cyane ariko ngitanga ibiganiro kuri radita ukanigeze kwakira ubutumwa bwavuye mu gisirikare mu bamwe mu basirikare b'u Rwanda aho bambwiraga ko ibyo bintu uvuze by'abantu bavugaga bati umuntu wanyu yagiye kugira atya arapfa noneho abari bafite abana babo bazi ko bagiye muri Congo hari ibintu bibiri byabaye abanyandikiye icyo gihe amakuru baduhaga nuko abasirikare ari umuntu wa babahaye umurambo wabo abo bashoboye kuzana bakababwira ngo ntakiriyo ntimukore ikiriyo ni bucece mushyingura umuntu wanyu ntakiriyo kubera iki kuko batinyaga ko amahanga ashobora kuvuga nako abantu bashobora gutanga amakuru ko izo ngabo zaguye hehe niba nta ntambara iri mu bijya imbere ibi mubisobanura muti ibyo bintu rero twara narabivuze twarabikurikiranye amakuru yaratanzwe abaverifiye
ndetse abo bantu bari bafite ibyo byago nabo ubwabo nibo babitwibyiriye bamwe muri iyo miryango ntabwo ari byabaye ku muntu umwe si babiri bari benshi abandi bapfaga bakagwiyo ngiyo hari abo bavuga ko iyo bashobora kubashyingura mu mutekano bavugaga ko ari ari abanyekongo bakana hagi bakumva leta byamenyekane ko bariyo bakavuga bati reka ntidushobora kubahererekanya ntitumuzi tu simplement bakavuga bati mu muhambi yo wose uwacu iyo babaga basanze umuntu yenda we myenda atari y'u Rwanda nta karite n'imwe afite imuranga ibyo bintu rero abanyarwanda bariho bitegura kujya muri ziriya ntambara ibyo byose barakwiriye kubitega amatwi ndetse bakanabyibuka Benon ndagira ngo dusoreze cyangwa se kuri ubu bwicanyi bumaze kuyogoza igihugu cy'u Rwanda ndagira ngo nkoreshe amajwi ya radio cyangwa se YouTube TV cyangwa Ishema TV yakozeho inkuru ariko nkoresha amagambo make yo mu nteruro kuko nashaka ikiganiro cyose abagishaka mujye kuri ku Ishema TV YouTube via televiziyo cyangwa se YouTube channel ya Hassan Diedone cyuma muraza gusanga iyi nkuru irambuye ariko ngendagira ngo mbumvishe gusa muri make uko iyi nkuru ba introduce uyu musore nuko bishe uyu muntu nakaga abaturage bafite no kubura uburyo bwo batabarwa bakabura naho baregera cyane cyane ko uwo bagombye guregera ariwe ubamaze reka twumve ukagahinda k'abaturage hanyuma iyi nkuru ni nayo dushobora gusoreza twapfuye natwe twumva gufata umuntu bakamwicira hagati y'abantu ku manywa y'ihangu buri wese areba kandi bavuga ngo intambara yarabaye abantu baricwa birarangira ubigisigaje abantu ni ukubana mu mahoro na niyo saa bakaba gikomeje ubwicanyi abantu bose bareba ntabwo twaba tuzi igihugu mbese ubwo byabitaniye no gukora jenoside bari kudusubiza hasi nibaza abana b'abahungu bakaduteje imbere bari kubarasa twebwe tuzasigara he ubwo se turi kubyara biki ibi bintu bikimara kuba nkanjye nahise mbona yuko nta leta itica c'est vrai ngiye mbikubwiza ukuri wenda numbona zambone nibo ntaho nasigaye niyo baza bakanyica urumva ariko noneho twahise tubona ko nta leta itica ikintu cyantunguye kikanambabaza ni uko mwatubwiye yuko genocide yarangiye kandi itazongera kubaho ukundi byo byonyine abo twakabaye kuba dufata nk'intangarugero akaba aribo bashatse kutubibamo ikintu cy'urwango mutubwira yuko uwakoze icyaha afite kuba yahanwa by'intangarugero nk'uko amategeko abivuga cyangwa se bivugwa bakaba baza nk'aho bakakurikiranye ikibazo uko kimeze ahubwo bo bagahutiraho kurasa umuntu twabibonye nk'indengakamere ibyo kugenda twumva mu maradiyo banatwigisha bya jenoside twe tugira ngo ni naho bariya ubwo bihera kuko twakubiswe n'inkuba abantu benshi baruze barabibonaga bavuga ati murumuna wawe uramubuze na nyoko waramubuze na siko none dore na murumuna wawe baramwishe gutyo byambuje na n'ubu ngubu nshaka kugura buwake Benone ngombwa nagira ngo iyi nkuru iyo tugira ngo analyse zacu cyangwa se isengero ryacu na commentaire zacu aba ariyo dusorezaho ni akababaro k'umunyarwanda ubu bwicanyi burimo gukorerwa abaturage ntabwo ari abangaba mwumvise gusa aba n'abitangazamakuru ryashoboye kugeraho abapfa abatabwa mu miringoti za ruhurura n'impinja n'abana bakiri batoya mwari bonye ko babikoraga bamanikwa mu biti muri za stade bagakora teatre bafekinga ibintu bitandukanye birimo za akisida birimo kwiyahura birimo gushaka gutoroka bakaraswa n'ibintu bimaze gufata intera kandi yewe ntashidikanya ko biterwa n'uko wica umwe uyu munsi ejo ukica undi bikaba akamenyero kwica bikaba bitakiri igisebo cyangwa se kuko nta n'inkurikizi ziba ubushize narabivuga mu kiganiro cy'ubushize nakoze kwa kabiri mu gihe abo bantu bose bica
udashora kumva nka RIB ikora investigation ikavuga ati birya bintu twumvise byakozwe muri kare ya gace amajwi y'abaturage dushaka makuru kuri ubu bwicanyi tukurikirana babikoze iki gisebo gishyirwa ku Rwanda kiveho uzi impamvu RIB idashobora kubikora Benon ni ukubera ko itazi uwabikoze ni itazi watanze ayo mabwiriza yo kwica umuntu muri buriya buryo niba nayo itari muri abikoze ariko akenshi bikorwa n'abantu bitwikiriye ijoro bafite ziriya za special forces mission mu nshingano zabo bakaba bavuga bati buriya bwicanyi bukozwe muri buriya buryo ntabwo ari ubwicanyi ushobora gukurikirana ariko si ibyo gusa ndagira ngo mu isesengura ryawe turi naho turasoreza ariko kuko iyi nkuru bidusorezaho ubigereranye no kumva reka nongere mbisubiremo neza ubu bwicanyi mwumva bukorwa buri gihe abaraswa bariho amapingu abaraswa bari ku modoka barinzwe n'abasirikare bakabarasa bavuga bati bari batorotse abaraswa bari nako bicwa bakicwa mu buryo tubibona nyine ko ari abagambanira leta ariko leta igashaka yenda kubyita ayandi mazina noneho nk'uko mubizi namwe ahangaha muri Amerika Benon wenda bizi ko twabiganiriye iyo habaye urupfu nka ruriya rwa George Floyd cyangwa se n'abandi abanyarwanda abanyamerika yes uravuga uti polisi yitwaye nabi n'ejo bundi bisha undi mwana uwo mwana wundi downtown bari downtown right babishe umupolisi wamwishe uyu munsi arimo yahise afungwa bamureze icyaha cyitwa second degree murder cyangwa se n'ubwicanyi ubwicanyi bwo kwica umuntu ariko ku rwego rutari kuvuga ngo wamwishe par accident ahubwo haba harimo kubigendereza noneho sibyo ngibyo gusa nshaka kuvuga ndagira ngo ndiho ndajya hirya no hino ariko ndagira ngo byose mbigarukeho George Floyd leta y'u Rwanda nabonye uriya musazi ngo ni mumbabarire rwose sinzi nari ngiye kuvuga igiho nahubwo ndifata uriya ngo witwa mu rudatsimburwa Robert avuga ngo no muri Amerika barapfa bararasa bagira gute uwo George Floyd ubu turiho urubanza n'icyumweru cya gatatu ni cyumweru cya gatatu urubanza abatangabuhamya baza kugira ngo bigaragare urupfu yapfuye ntabwo bihakana ko yapfuye mu maboko ya polisi ntawo bihakana ariko barashaka kuvuga ko hari impanuka kubera ko yenda yanywaga ibinini byinshi yari ku madroge cyangwa se ririya vidiyo ya polisi n'iryo ryamwishe ariko investigation irakorwa umupolisi akirukanwa ku kazi umupolisi akaregwa icyaha cy'ubwicanyi akarengerwa nk'uko amategeko abiteganya umuryango we wasetorinze cyangwa se wakoze wumvikanye na leta y'u Rwanda ko mvuye y'u Rwanda na leta nako iriya mujyi wa Minneapolis kubera buriya bwicanyi basetorinze cyangwa se bumvikanye ku mafaranga miliyoni makumyabiri n'esheshatu kubera ko iyo bibaye hatangira ibyo bita civil rights investigation guverinoma federal ikareba eske yaba yapfuye kubera ko ari umwirabura justice department igafata iki kintu mu nshingano zazo businge aba ari hariya yafunze umunwa we arebera gusa abantu bapfa barangiza bakavuga bati muri Amerika barapfa abantu nk'uyu muntu abaturage bariho bavuga ibintu nk'ibingibi bakabavuga bati umuntu yaje aratwarwa bamurasa gutya tureba cyangwa se arava mu nzu ageze hariya bamukubita urusasu RIB ntishobora kuvuga ati turanshinze investigation kuri buriya bwicanyi ababikoze bajye hariya bavuge bafate mikoro batangire bavuge bati tugiye gukurikirana abantu bakoze buriya bwicanyi ahubwo bashaka gukurikirana abatabaje abavuze ko biciwe cyangwa se ko bambuwe umuntu ni muri urwo rwego idakira isoni
itagira n'ikimwaro na busa aho ushobora kumva Adeline Rwigara ashobora guhamagazwa muri Libo ngo ajye gusobanura agahinda afite n'icyaka muteye kandi babizi ngo kubera ko bashaka kubabwira ngo biriya bintu nibivugwa mu gihugu yes wariciwe yes wararenganyije yes warasenyewe yes warambuwe warasanwe ariko aha ntawe utaka ibyo bakagira isoni nkeya zo kugira ngo bahamagaze umuntu muri Libo ariko umuntu wakubitwa amasasu imbere y'umuryango we cyangwa se umugani uwabazwa imbere y'umuryango we ntashobora kugira niyo dura yo kubaza icyabaye cyangwa se uko byagenze bakarira bakumva ko itangazamakuru naryo ejo n'ejo bundi rishobora kujya gufungwa kubera ko ryagiye kubaza ariya makuru akumva ko yari yo guverinoma ariho hantu agakiza kare iyo mikorere ya buriya butegetsi barangiza bakavuga bati twebwe n'uburyo tuzakoramo business buri munsi kugeza igihe abantu bazaciceka bamaze kubibona ko atari ko bimeze ahubwo urabona ko abantu bakomeza kugenda biyongera ariko bavuga ibyo bintu babita abanzi bakreya abanzi ndagira ngo Benon navuze byinshi kuri iyi ngingo ariko commentaire zawe kumva Libo idashobora gufungura investigation ku bintu nka biriya ariko ikajya ivuga ngo ngo twumvise umuntu kuri YouTube ngo yavuze ibintu yavuze nawe umukuru w'igihugu yavuze nabi ibi n'ibi yaratwanga bya bindi twamvuze ni wowe twari kumwe ku kiganiro nge nawe twumva Kabera yivugisha ngo ngo ariko ngo mubo twafashe ngo bari bavuze baviyuye ngo ibintu tw'udupfukamunwa ngo haribwo ngo n'umwe ngo watute polisi afande badututse warangiza ukambwira ngo zira n'inzego Benon ibi bintu sinzi uko nshobora kubivuga reka nkureke nawe uvuye komantere zawe ngibyo by'igihugu cyacu Benon ijambo ni ryawe urakoze Jean Paul ni ibintu bibabaje cyane rwose bicaye n'agahinda wavuga lisite ni ndende ntarajya kura n'abo bantu bose baraswa nabanza nkavuga hari ikintu kijya kivugwa mu Rwanda cy'ubudasa ngo bitewe n'amateka twaciyemo ni koko twakabaye tunafite n'imyitwarire itandukanye n'ibindi bihugu kubera amateka yacu y'ibintu twaciyemo jenoside yakorewe abatutsi impfu z'abanyarwanda abandi batari n'abatutsi baguye muri politiki mbi yaranze igihugu cyacu akabaye umuntu wari kuyobora nyuma y'amateka mabi ya jenoside yari kuza afite imyumvire yo kubaha ikiremwa muntu aho kiva kikagera kigatinywa ubundi nayo mpamvu ubona ibihugu byanateye imbere niryo banze ryo gutera imbere ni ugutinya ikiremwa muntu amaraso y'ikiremwa muntu agatinywa icyo kintu rero mu Rwanda burya ubutegetsi bubi bwabayeho bwose ubu bugomba kuba nibwo bubi kurusha ubundi bwose bwaba bwarabayeho no mu gihe cy'abami batinze burya ntabwo njya nkunda gutinda ku byami kuko abami ntago ari si leta ni abantu batiziye imiyoborere ibintu byabo ntabwo njya nkunda kubyinjiramo ariko na leta zose zanakurikiyeho iyi leta igomba kuba iri ya mbere kuba mbi muri zose ikizirusha ni uko iyo ari abantu bazi kuvuga bakavuga ibyo badakora abo Yesu yise abafarisayo actually bakora ibintu nk'iby'abafarisayo iyo ubarebye usanga bavuga bumwe n'ubwiyunge bavuga bati rwose ibyabaye ntibizongeye kuba bapfuye ikiremwa muntu cyubahwe mbere y'intambara kureta Habyarimana nta burenganzira bw'ikiremwa muntu bwari buhari ibyo bintu byose bakabivuga ariko noneho ugiye ukiyumvira nk'izi audio umaze gucishaho ukumva abantu ibyo bivugira ugiye ibi byonyine bikorwa nk'ibi ngibi niba hari ugutesha agaciro jenoside yakorewe abatutsi ibi bikorwa nibyo bya mbere kuko ubundi umunyarwanda ubu yarakwiriye
cyari giye cyo kuba abone humure abwirwa ati mpore byabaye rwose mpore ibizongera ntaga amaraso y'umunyarwanda azongera ku kumeneka mu buryo budasobanutse ariko ntaga ibyo tubona buriya hari ikintu kimwe Kagame akwiriye kuba atekereza afite abantu benshi akoresha afite izo zahize abapolisi abasirikare ibu ariko byose bijya ku butegetsi bwe amateka arimo kwiyandika dufite ujya mu mateka ugasoma ukumva amateka y'abami bambwe se ntabyo ukumva bakigenda ndabarasa ukumva bamusinga ukumva bahabyarimana amateka rero agenda yiyandika ubu turumva dufite amateka yo bayobozi bose bagiye babaho ariko noneho aya Kagame nayo arimo kwiyandika ejo abantu bazabumva amateka ye hariho ndakubwira ibi bintu bigenda bikorwa ku butegetsi bwe abireba akishima ati bituma abaturage bantinya ni ibintu bibi bizamujyana mu nkiko n'abatagize imana ngo apfe mbere yuko agize imana yapfa mbere yuko ibintu bimuhindukiraho yaba uyu munsi yaba ejo bihindutse yahita yibona mu nkiko abaye rero agize imana akanipfira mbere yuko ibintu binahinduka ni ibintu urubyaro rwe abamukorera n'abafite aho bahurira nawe bazagira ipfunwe nk'uko bumva iripfunwe yari ku bantu bakoze jenoside ni ibintu bizatera ipfunwe abantu bakoranye nawe abana be ku buryo uzajya umubwira uti umwana wa Kagame akumvura mututse kuko ibi bintu ni ibintu bibi ubutegetsi bwiza u Rwanda rukwiriye burya n'ibyago ntabwo turagira ubwo butegetsi mu mibereho yacu hakwiriye ku ubuyobozi bukunda abanyarwanda nk'uko umuntu akunda umuryango we kuko burya abanyarwanda turi n'umuryango umwe kuko Imana ikwiye kuduha ubuyobozi bufite urukundo rw'abanyarwanda ariko iyo ugiye kumva umuntu aravuga ngo twahagaritse imodoka ubwo ndavuga ku gihe cya Toyi Nzaramba bashatse guhagarika imodoka ye noneho ntiyahagara turamurasa nta n'imbabazi basaba ahubwo bakavuga ngo turabwira abanyarwanda kugira ngo bamenye uko bubaha inzego z'umutekano niba bahagaritse hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umuntu atanahagarara ntabwo ari yenda no gusuzugura inzego z'umutekano ariko hari izindi measures zikwiye kuba zikurikizwa umuntu akaza guhagarikwa bashobora no kumukurikira kugeza aho imodoka aho ataha bakamufatira basohotse mu modoka atashye ariko nyuma ibibazo bye bigakurikira ariko ntabwo igisubizo cyane nyuma gikwiriye kuba kurasa ni nabyo twavugaga wahereyeho abo baturage bavaga muri Congo binjira mu Rwanda ngo urebye inkuru iri ku gihe Lieutenant Colonel Mpabuka kuri ingabo aho ngaho muri ako gace yavuze ngo ibintu byo twabwiraga mu nama z'ubushize ariko n'ubu dore abantu bongeye kwambuka umwe turamurashe arapfuye ubu ejo tuzabona abandi bambuka ukabona ko ntabwo ubuyobozi bwigishe ubuyobozi ubwabwo ntibuzi ko bubereyeho ari abakozi b'abaturage bityo nta n'ubwo bunigisha ingabo kubaha no gutinya umuturage ingabo ubundi zagombye gukunda no kubaha abaturage kuko nizo inshingano z'ubuyobozi z'ingabo byaba ubuyobozi byaba ingabo ni ukurengera umuturage noneho iyo byajemo rero kumuhohotera ukamurasa ukaza kujya mu muturage ukarasa umuntu utarimo kurwa udafite imbunda arimo kurwana ni ingorane ni amateka mabi arimo kwiyandika kandi rwose mu gihe cya vuba ntabwo ari bishobora na ko byaranarangiye we iyo ugiye ugasoma nk'igitabo cya do not disturb cyanditswe na Michel Aron u Rwanda rutangiye kugira ipfunwe n'ubutegetsi bwa Kagame butaranavaho iyo ugiye kumva impfu ziba hirya no hino abantu bari abavandimwe bakaba bamarana bicana
ningorane. So iyo bavuga ngo igihugu cyacye mu mateka agitera ipfunwe, agitera isoni, atera abanyarwanda isoni, ibi birimo kuba noneho n'ubutegetsi butarahima, aho abanyarwanda ubuyobozi imyumvire yo kwica abantu mu Rwanda bagafata umuntu bakamurasa bakumva ko ntawe uzabakurikirana, mu mahanga bakajya bagakurikirana abantu ngo ni intasi zikomeye, bakatata bagakurikirana abanyarwanda bakabica. Ibyo ni ibintu bibi abantu bakwiye kumva ko ari inshingano za buri wese kurwanya nk'icyo kintu rwose. Abanyarwanda ni ikintu bakwiriye, iyo ugiye kumva abo banyarwanda kuvuga buri kintu cya mbere Kagame akwiye kumva, ashobora kuba abanyarwanda bagize igihe cyo kumukunda cyane bibwira ko ari umurengezi aje gucungura abanyarwanda, ababimenye bakagenda babimenya buhoro, ubwo ubimenye ko Kagame nta gahunda afite yo gukunda abanyarwanda uwo Kagame akamwica, ariko urumva ko na rubanda rwo hasi rutangiye kugenda rumenya rwose imiyoborere bafite, ubutegetsi bafite uko buteye, ubutegetsi budakunda abaturage babwo, ubutegetsi butabubaha. Kandi iki gihe tugezemo ni igihe abantu bose batekereza, ntabwo kimeze nk'igihe cya kera aho abaturage abenshi batekerezwaga, abaturage batekerezwaga n'abayobozi, abanyapolitiki batekereza abaturage, cyangwa se byaba atari abanyapolitiki abaturage bagatekerezwa n'abanyamadini. Ariko ubu iyo ugiye kureba ku isi hose abantu baritekerereza barabaza bakabaza impamvu imiyoborere runaka y'ubuyobozi iteye gutyo, bagahinyuza ibiba, abenshi bakanahinyuza bimwe amadini yabo yababwiye, bakavuga ati ibi ntabwo ari byo, ntabwo abantu bakimira bunguri ibintu ngo babyemere uko bimeze. Kwigana imiyoborere ya kera yo kubwa abahitiye n'abandi muri kino kinyejana ntabwo bizahira buno butegetsi, ni ibintu bizihutisha ihirima ryabwo rwose mu gihe cya vuba. Bakwiye kwikubita mu gituza bakamenya ko ni uguhemuka, ni uguhemukira abanyarwanda, ni uguhemukira urubyaro rwabo, kuko niho bakatize bazarusiga, nta kindi gihugu gihari dufite, dufite u Rwanda gusa. Twari dukwiye kuba twiga uburyo twarubanamo, twubahana, twubaha ubuzima. Ibindi byose by'iterambere byaza nyuma, byo kubaka imijyi myiza, ibyo gukora byaza nyuma, ariko buri munsi buri munyarwanda yize kubaha ubuzima bwa mugenzi, bakamenya ko ntavogerwa, nta mpamvu n'imwe yagatuma utinyuka kuvutsa mugenzi wawe ubuzima bwe. Ibyo bitaragerwaho turacyari mu mwijima w'icuraburindi, tuzakurwamo no guhaguruka tukirwanaho, tukigobotora ubutegetsi bwumvisha ko umuntu yicwa nk'isazi. Nicyo gihe cyonyine tuzaba tugeze noneho mu gihe twavuga ngo tubaye sivilayizidi, ariko tutaragerwaho turacyakora imyumvire, turacyari mu bihe nk'ibya primitivite, ibihe by'umwijima, ibihe by'umwijima aho abantu batari bamenya agaciro k'ubuzima bwa muntu. Urakoze Jean Paul, ntabwo nasoreza nta n'ibindi byinshi umuntu yabona anavugaho. Biragoye cyane no kubona byinshi umuntu yavugaho. Ndagira ngo nongere mfate akanya ngushimire kuba wigomye aka kanya, ariko nsoreze ku makomantere magufi y'abantu batwandikiye. Umuntu yavuze ati mukomere JP, ikiganiro kiragenda neza, ingingo muganiraho n'izi ngenzi. Benon umubwire ko sekeje kuvuga ko Kagame rimwe yigira intama, ejo bugacya kigira intare. Ibyo bita mu Gifaransa usurpation, ubunyoni cyangwa se mu Kinyarwanda. Ibi rero byatambutse birebana n'ubwicanyi, birerekana ko abanyarwanda bamaze gutinyika kuvuga ko babyumva, kandi noneho bakabivuga bagira bati ingoma zose zirica, nibashaka nanjye banyice. Ibi ni ingaruka zo kuyobora abaturage ukoresheje kubatera ubwoba no kubica. Bigeraho ubwoba bakabushira,
kandi wongera gutinya gupfa. Ibi ni intangiriro z'ihirima rya FPR ya Kagame nabo bakorana. Ejo bundi bazatangira kwanga ibyo ngirwamategeko izabo maze bayahangare ubwo bushire mu baturage. Igihugu ibi birasa n'ibyo bavuze bingiye gusoma mu kanya kiyobowe n'abantu badafite qualification zo gukora gouvernance nyayo mu gihugu. Imiyoborere myiza usanga iba mu bwisanzure bw'inzego zishinzwe kurengera abaturage, ariko igihe cyose zikorera ku mategeko ya Kagame Nyiramongi n'abandi nkabo tuzakomeza kubona ubudasa bwabo burimo ubuswa nk'uko Kambanda akunze kubivuga. Ariko bikaba bibabaje kubera uburyo bagize ubuzima bw'abaturage ikinisho, aho wica uko wishakiye. Ndagira ngo mvuge gusa ku bintu bavuze by'urukundo, Benan ukavuga uti urukundo no kuba muturage, mvanemo ijambo urukundo. Urukundo nirushaka rurere, yewe nta nubwo nshaka Leta inkunda izarorere ku nkunda ariko yubaha uburenganzira bwanjye. Ariko ibyo ubigize ukabigira byombi wabugira amahirwe, ariko se tuzabibona ntibishoboka. Hari igihe uzabona Leta ikunda umuturage kata, ariko nibura habemo iyo balance yo kubaha umuturage ikanamutinya, ikavuga ati yenda nitanamukunda imwubahe, nitanamwubaha imutinye, kubera ko ivuga ati ejo uyu mfite ibyo nzaba ngiye kumusaba. Ndagira ngo aho ariho dusoreza komantere zacu, mfate n'akanya kugira ngo shimire bagenzi bacu bo mu kiganiro urwatubyaye cyangwa se ikiganiro kimaze iminsi gicaho version yacyo ya kabiri bise bakurize gukoresha insanganyamatsiko y'abavantara niba abavantara ari iri ubundi bwoko bw'abanyarwanda. Ikiganiro kimaze iminsi cyumvikanamo Rugema Kayumba na James Munyandinda. Mu kiganiro cy'ejo rero cyo harimo abadamu babiri, harimo Odeta Nyaneza, Rosemary na James Munyandinda garukamo, ndetse na Rugema Kayumba zamo, ariko kiri hosteli cyangwa umuyobozi wacyo ari Benoit Muhoza. Bakaba rero iki kiganiro cyararanzwe no kuganira bisanzuye mu buryo wumvaga ko harimo deba, abantu bavugaga ibintu bamwe bakaba ntabwo nabyita guhangana, ariko basubizanyaga cyangwa se umwe agakosora undi se akavuga ibitandukanye n'iby'undi. Umuco mwiza ukwiriye kwimakazwa hakiri kare, abanyarwanda bakamenya kuganira ariko bakanatandukana batabaye abanzi. Sinshobora kugisubiramo, muzagishake. Ni ikiganiro kiba ku wa gatatu kuri umugabane wa Europe, kiyoborwa na Benoit ndetse na Niseti Karegeretse. Ko muri iki gihe katara hari ikiganiro cyari kibanze ku ijambo ry'ubuvantara ubwo Niseti zakenda mu zagisanga. Ariko buriya ni uburyo bwiza bwo kuganira ingingo zimwe abanyarwanda bamwe bagiraga tabu zirimo ziraganirwaho. Ndagira ngo kurendo iyi faso uburyo kuganira, nibura abantu batangiye kumenya n'uko kujya mu kiganiro atari ukuvuga rumwe buri gihe, cyangwa se komisiyo za opozisiyo zitagomba kuvuga rumwe buri gihe igihe bibaye ngombwa ko abantu bakwiriye kugira sijene zimwe na zimwe banyuranyaho ndetse bakanazivugaho opiniyo zitandukanye. Banyarwanda, banyarwandakazi, nshuti za Radio Iteme, nshuti z'ikiganiro uyu munsi, ndagira ngo namwe aho muri hose mbashimire kandi nkomeze ku bakangurira gukurikirana ibiganiro bya Radio Iteme. Ni YouTube ya Radio Iteme, ubu ikora ku mugabane wa Europe, ndetse ibiganiro byacu musanzwe mukurikira ubu ari tuganire, ari ikiganiro ubumuntu, ari ikiganiro igihe n'iki, ari ikiganiro amadini na politike gishyashya cyatangiye cyorwa na Pastor Bahati, ikiganiro uyu munsi ni rwatubyaye. Ibiganiro byose mukomeze mubikurikire, muzavanamo byinshi. Mugane Radio Iteme rero. Ni Jean Paul wabategura ikiganiro, unasanzwe kibategura ikiganiro uyu munsi. Noneho ibindi biganiro byacu mukomeze mubikurikire nyine umunsi ku wundi. Ndibaza gahunda yacu mumaze kuyimenyeraho muri hose. Rero mugire ibihe byiza, murare haryana, aho mugiye kuryama, kandi abandi aho muri hose mugire ibihe byiza. Ubwo rero naho ubutaha bakunzi baragiteme Benone by'umwihariko, nangira ngo nongere ngushimire
kandi nizera ko mesi yavuba tuzaba turi kumwe. Urakoze cyane champo na ugira ibihe byiza. Urakoze cyane. Kamara ninde wakirenga gizabo bangana nindu bona mahari hari inzira nyayo Shut up in Hamburg, but he didn't know what's up.